akamaro kubutunga bw'ubugorozi nivugurura gwaje bukene gose buwe mburi mitima yari yarabye bugakize imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro kubutunga bw'ubugorozi nivugurura gwaje bukene gose nivugururiye rigeze mu mutima nigidahaje ribyibasi umuntu ubwo imibereho igahindukamisha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Turamukanije mu izina rya Yesu. Amen. Uwo mugiye kuganira ni Mugunga Fiyeri. Mbere yuko tugana ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge. Data wa twese uhoraho udukunda uri mu ijuru ryera, tugushimira umwanya utugejejemo. Turi kumwe n'abateraniye hafi na kure, tukurarikiye cyane twese kudusangiza imigisha yawe, kandi byaturanze bitakunejeje bitubabarire. Sanga abatagize amahirwe nk'aya ngaya yo gutangira isabato mu mudendezo babere igisubizo cy'ibyo bagukesha, nabo nibakugiriraho umugisha, babone uko bashima izina ryawe. Amen. Turi imbere yawe rero tugusabye ngo tube bugufi kandi wuzi ibidukwiriye, ubiduhere mu izina ryawe. Tugiye kwigana ijambo ry'Imana mu nsanganyamatsiko itubwira ngo kwiringira amasezerano y'Imana. Muri iki cyigisho tunareberamo intambara mwene muntu anyuramo, ibigeragezo, ingorane, kwiheba ndetse no kubaragizwa ko muri iyi si duturiye, naho umwana w'Imana ashobora kubonera ubutabazi kugira ngo abashe kugira ikimutsi ku mutima ndetse kikamubera inkomezi mu bihanyuramo bitamuguye neza. Nk'uko tubisoma rero mu ijambo ry'Imana, iyi si dutuyemo Satani yayimanukiye icyo agendereye ari ukubaragiza inyokomuntu, cyane cyane agendereye kubakura ku Mana no kuyitekereza nabi. Aduteza byinshi, ni ubukene, ni ugupfusha, ni ugupfakara. Ateza intambara abantu bagapfa, abandi bagahunga. Ateza nanone indwara, abantu bakabura uko bigira, abari bishoboye ukabona imbaraga zabacitse, wateruraga abandi agasigara aterurwa. Ateza nanone umwiryane mu muryango, abakagombye kuvuga rumwe uwakagombye kwegamira akaguhinduka. Ibyo byose bikaburagiza umutima. Anaduteza ibyaha, muri uwo kuduteza ibyaha akaduteza ubwihebe kugira ngo nibura n'uwaguye mu cyaha kwiringira imbabazi z'Imana. Rero ngo turiijambo ry'Imana, ibyanditswe byera bitubwira neza yuko umuntu mu buzima bwe bwa buri munsi avukira guhura n'ibibazo. Ariko kugira ngo tunyure muri iyi si, buri muntu wese akayinyuramo yemye mu ntambara arwanamo na Satani ahanganye nawe, nibyo tugiye kureba kugira ngo nawe ubone uko byambukiranya, haba mu bukene, haba mu burwayi, haba mu ntambara, haba igihe Satani yakwihebesheje wacumuye. Ibi turabireba, noneho turebe icyo umwana w'Imana yakora no mu bigeragezo uko ashobora kwisunga Imana kandi agakomera. Muri Bibiliya, mu gitabo cya Yobu ibice bitanu umurongo wa gatandatu haranditsemo aya magambo akurikira: umubabaro ntuva mu mukungugu kandi amakuba ntamera mu butaka, nyamara umuntu avukira umuruho kuko bishashi bitumukira mu kirere. Aha ni ahantu n'amagambo yavuzwe na Yobu. Arareba ati rero umubabaro ntabwo uva mu butaka, tuva mu mukungugu, n'amakuba ntamera mu butaka, ahubwo umuntu avukira umuruho. Muzabireba, umuntu aravuka, umwana avuka, ubwirwa ko ari muzima iyo ari kurira, kandi mu kurira ntabwo harimo guseka ngo ngeze ku isi. Bamuha inkingo, agatangira kujomba inshinge, bamukingira indwara zigomba agomba kuzasakirana nazo. Ubwo butabazi ahawe akiri uruhinja, rukazahangana n'ibitera abantu bazi ko azahura nabyo mu buzima, ngo kandi nawe ubwe muri uko kumukingira bikamutera
ibibazo akarira agacugutwa akagira umuriro ubwo numuruho umuntu abatangiye kugerageze ku isi tudashyizeho ni indwara zimufata nubwo zimwe zikingirwa ntazirware ariko nanone nta muntu twese abatuye ku isi dusangiye uburwayi dusangiye ubusaza gusaza dusangiye no gupfa ibi udahuye n'impanuka ngo apfa kenyutse ashobora kuzasaza agapfa kuko ni jambo ry'Imana ritubwira ngo abazima bazi ko bazapfa aha rero numuruho mu gitabo cya yes cya Zaburi ibice 42 nukubanza kureba uko isi yacu ihagaze Zaburi 42 murongo ni wa gatatu mwumva uyu muntu icyo yavuze amarira yanjye niyo yambereye nk'ibyo kurya ku manywa na nijoro kandi bahora bambaza umunsi ukira bati Imana ya buri hehe ibi nabyo ni ibindi bibazo ibi ndabyibuka ngahinduka umutima ubwo najyanaga n'abantu benshi nkabajyana mu nzu y'Imana tugenda n'ijwi ry'ibyishimo nishimwe turi iteraniro riziririza umunsi mukuru mutima wanjye ni iki gitumye wiheba ni iki gitumye umpagararamo ujye utegereza Imana kuko nzongera kuyishimira agakiza kayo hepfo mana yanjye umutima wanjye urihebye nicyo gituma nkibukira mu gihugu cya Yorodani ku musozi Herumoni no ku musozi Mezari imyuzure ihamagaranisha guhorera kw'isumo zawe ibigogo byawe n'umuraba wawe byose birandengeye Uwiteka ntegekeraga imbabazi ze ku manywa nijoro ndirimbo ye yari mu minwa mu kanwa kanjye niyo nashengeshaga Imana y'ubugingo bwanjye nzabaza Imana igitare cyanjye nti niki gituma unyibagirwa niki gituma nambikwa ibyo kwirabura n'agahato k'abanzi banjye abanzi banjye bameze nk'inkota iri mu magufa yanjye iyo banshinyagurira bakiriza umunsi bambaza bati Imana yawe iri hehe umutima wanjye niki gitumye wiheba niki gitumye umpagararamo uyu Dawidi ntabwo yari yarwaye arahuye n'ibimugerageza yarahuye n'abamushinyagurira yarahuye n'ibicantege nuko ageze muri uru rwego mu by'ukuri umutima ukiheba umutima ukamuhagararamo ibi ahura nabyo ingorane ziraza muri igitabo n'umundi cya Zaburi turasoma 79 ngira 77 murambabarira umurongo wa kabiri ku munsi w'umubabaro wanjye nashatse umwami Imana nijoro nayitegeye amaboko sinacogora umutima wanjye wanga kumarwa umubabaro nibuka Imana ngahagarika umutima ndaganya umutima wanjye ukagwa isari ufata ibihene by'amaso yanjye kugira ngo bidahumiriza fite umubabaro utuma ntabasha kuvuga njya nibwira iminsi ya kera imyaka y'ibihe bya kera nibuka indirimbo yanjye ya nijoro kibwira mu mutima umwuka wanjye wibazanye umwete uti umwami azaduta iteka ryose ntazongera kutwishimira ukundi imbabazi ze zagiye rwose iteka ryose isezerano rye ryapfuye ibihe byose Imana yibagiwe kugira neza umujinya wayo utumye inkingirana imbabazi zayo aha ni ibibazo ni ingorane uyu ni Dawidi ahuye n'ingorane arihebye nijoro amarira akamubera ibyo nk'ibyo kurya ibintu biramucikana kandi biragorana nuko akajya yibuka indirimbo ze za kera yatekereza Imana agahagarika umutima tese yaba yibagiwe no kugira neza yibagiwe imbabazi zayo aha ni mukangaratete reka tujye kuri uyu murongo ndagira ngo munarebe uburyo mu isi abantu bagiye bahura n'ibibazo ndetse naho bagiye babona inkomezi ni igitabo cya Yobu reka tujye mu bice 4 asurwa yagize ibihombo yapfushije umugore nawe atakiri kumwe nawe yamugerageje yapfushije abana 10 yahuye no kunyagwa umubiri wukozweho noneho abari inshuti ze baza kumureba
nk'abashinyagura aho kumubwira ngo komera bamubwira kuri umurongo wa gatatu dore wigishaga benshi kandi wakomezaga amaboko atendebutse amagambo yawe yaramiraga warugiye kugwa kandi wakomezaga amavasu kuma ariko noneho ni wowe byatewe byateye kandi urihebye bikugezeho na uhagaritse umutima mbese gukomera kwawe suko ubaha imana kandi inzira zawe zigororotse sizo ziguhesha ibyiringiro ebuka ndakwinginze ninde bigeze kurimbuka atari urubanza cyangwa hari ubwo umukiranutsi yacirwa witeka nimwumve kuko nabyiboneye abahinga gukiranirwa bakabiba amahane nibyo basarura ese uramutse wapfakaye uramutse wapfushije uramutse wahombye maze abantu bakavuga bati rero iyo bamwiza ibindi babikugezeho hari benshi babereho guca abandi intege kubagerageza nuko ati nkuko nabyiboneye abahinga gukiranirwa bakabiba amahane nibyo basarura bicwa n'umwuka w'imana kandi barimburwa no guhuha k'umuyaga w'uburakari bwayo gutontoma kw'intare n'ijwi ry'intare y'inkazi birahora n'imikaka y'imigunzu y'intare biravunagurika noneho baramubwira baramushinyagurira nuko ijambo rikomeye n'aya magambo turi bugerageze kuvuga Yobu arabibona ikintu yaje kuvuga cyanteye ubwoba kandi gaca kirimo ibyiringiro ntabwo yigeze acibwa intege n'ibiri muriho ni Yobu ibice 13 duhereye kuri umurongo wa 13 yarabashubije arababwira ati nimuceceke mundeke mvuge bingirira uko bishaka niyituma nirya nkimara ngahara amagara yanjye naho yanyica napfa nyiringira nubwo bimeze bityo inzira zanjye nzazikomeza imbere yayo ibyo nibyo bizambera ibyo nabyo bizambera gakiza kuko ari nta muntu wakana imana izaza imbere yayo uyu nguyu yarababwiye kugeza igihe ababwiye ati rero nimuceceke mundeke nanjye mvuge nibingire uko bishaka ariko njyewe nubwo naba nirya nkimara naho yanyica napfa nyiringiye mwumve ngo araca intege abamuca intege nubwo bimeze bityo inzira zanjye nzazikomeza imbere yayo ibyo nabyo bizambera agakiza kuko nta muntu wakana imana uzaza imbere yayo nimumutekereze asubira muri amagambo bamubwiye ati dore wigishaga benshi amagambo yawe yaramiraga warugiye kugwa wakomezaga amavasu kuma none byaguteye nawe urihebye bamushinje ibyaha barungikanya bamuvuga byinshi ariko kuko yari afite ikimutsika yari azi imana aravuga ati rero ni byinshi yavuze reka wenda mpere kuri umurongo wa 4 ariko muri abahimbyi b'ibinyoma mwese muri abavuzi badafite akamaro icyamba mugahora rwose mwaba mugize ubwenge noneho nimwumva urubanza rwanjye kandi mutegera amatwi kuburana kwanjye kw'iminwa yanjye mbese murashaka kuburanira imana muvuga ibyo gukiranirwa mukariganya murayicira urwa kibera murashaka kuvugira imana mbese ibagenzuye aho byababera byiza murashaka kuyiriganya nk'uko umuntu ariganya undi ni ukuri izahabana izabahana niba muca urwa kibera rwihishwa ubwo baje bamukurikiranye berekana ko mu by'ukuri ibyago byamugezeho ari ingaruka z'ibyaha ari uko atagendeye mu nzira zo gukiranuka kw'abana b'imana badashobora guhura n'ibibazo nuko ababwira ibintu bikomeye ati naho yanyica napfa nyiringire amagambo akomeye
kandi anejeje yavuze byinshi ati ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu shuti bwoko bw'Imana reka abantu benshi bararushye muri uko kuruha turagerageza kureba uko abantu benshi bajya baruha abenshi bakiyahura abandi bagati Imana bakava mu byizerwa abatayigira bakiheba mu gitabo cy'abami ba kabiri 18:21 abami ba kabiri ibice 18 turasoma uyu murongo wa 21 harimo amagambo akurikira erega wiringira urubingo rusadutse w'intwaro ni rw'Egiputa umuntu yarwishingikirizaho rwa mucumita mu kiganza rugahinguranya uko niko Farawo umwami w'Egiputa amerera abamwiringira Egiputa n'isi n'abavandimwe bawe n'amaboko y'abantu aya muyazirikane cyane ndasoma na Yesaya 22:22 yaravuze ati ariko erega wiringira urubingo rusadutse w'intwaro ni ukwiringira amafaranga yawe amashuri yawe ubwenge bwawe bene wanyu ubushobozi uba abari urubingo rusadutse muranyumvise neza ikindi ni rw'Egiputa n'isi umuntu yarwishingikirizaho rwa mucumita mu kiganza rukagihinguranya uko niko Farawo amerera abamwiringira mbese mwana w'Imana nawe ibibazo byaje wiyambaza nde ingorane zaje aho ntureba mu Egiputa 2:22 Yesaya reka tujyanirane twese harimo amagambo akurikira Yesaya 2:22 nimureke kwishingikiriza ku bantu bafite umwuka mu mazuru mbese mubacuki mu bibazo mu ngorane mu ntambara uhura nazo nyamara akabubona hirya no hino wabuze icyerekezo vana amaso yawe ku bantu gira kumenya icyo Satani ahirimbanira page 170 igitabo cyitwa intekerezo imico n'ubumuntu turaganira ijambo ry'Imana ritubwira ngo kwiringira amasezerano y'Imana Egiputa yabaye nk'urubingo rushobora guhinguranya ikiganza cyawe uramutse urwishingikirijeho rukagucumita abantu bafite umwuka mu mazuru ntabwo bagira icyo bakumarira Imana iramutse uramutse uyishyize ku ruhande abantu barahinduka hepfo Satani yitera hejuru akavuza impundu rwose iyo abashije gutuma abana b'Imana bacogora bakareka kwizera bagakuka imitima mbega ni ryari twatumye ajya mu birori yitera hejuru cyane akavuza impundu rwose iyo abashije gutuma abana b'Imana bacogora ngo bareke kwizera bagakuka umutima yishimira cyane yabonye tutakiringira Imana tukayikeka kudashaka kudukiza ndetse kwitabibashije anezerwa cyane yabashe gutuma twibwira ku iteka yibasiye kutugirira nabi gore mu nkanje ngo Imana yamboye iki ngo mubayo ngo nanje mbarwamo ahanga hanezeza Satani cyane umurimo Satani amaranira gukora kuruta ibindi ndetse no kudutera kwibwira ku iteka ari umunyamwaga w'ubukana bwinshi utagira imbabazi n'impuhwe ibihamya by'ukuri arabigoreka agatera imitima y'abantu gukeka Imana w'ibinyoma ibyo bigatuma badohoka bitotomba batukisha inzira y'ukuri aho kunamba ku Mana no kuyegurira burundu ingibi binezeza Satani yewe aho rasa agerageza kurusha abagendera mu nzira y'ubukristo ngo bakuke imitima ese nawe wawe warawukutse hepfo amaranira gutera abakristo kwibwira ko gukorera Yesu ari ugushebeka birenze urugero niyo mpamvu abantu benshi bajya babitinya
kimi ntabwo nabishobora iyo ni satani ikindi kimunezeza agakora umunsi mukuru nikihe ngaho dusome cya gitabo nubundi kindekerezo imico n'ubumuntu turasoma kuri urupapuro rwa 500 n'icyenda 509 ibindi binezeza satani nibihe haranditse ngo igihe tuvuga amagambo y'urucandege kandi yuzuye agahinda satani yategera amatwi maze akayishimira bya kidayimoni kuko anezezwa no kubona araduhinduye imbatazi uwitwa nta kigenda uwitwa byanshanze uwitwa bibazo ubwo amaso areba imana mu bibazo mu ngorane amaso yo yahumye ugatangira ukaganira ati njyewe so umwana nararumbishe niko tubisoma muri gitabo igihe tuvuga amagambo y'urucantege arimo agahinda uzi ko umugore wanjye yangize uzi ko umugabo wanjye byangendekeye uzi uriya muntu ukabihindura indirimbo n'uwo guhemukiye satani aya magambo yategera amatwi akayishimira bya kidayimoni kuko anezezwa no kubona yaraduhinduye imbatazi umwanzi ntashobora gusoma intekerezo zacu ariko ashobora kureba ibikorwa byacu akumva amagambo yacu bitewe n'uburambe bwe mu kumenya umuntu ashobora gutegura ibishuko bye kugira ngo atugushe ahereye mu ruhande tugire mu intege nkeya mu mico yacu ariko se ni inshuro zingana iki tujya tumureka akamenya ibanga ry'uko yaturwanya akegukana insinzi tujya tumumenera amabanga ni kenshi bana bima hepfo mbega ukuntu twagakwiriye kurinda amagambo n'ibikorwa byacu mbega imbaraga twagira iyo aba amagambo tuvuga ari yayandi atazadutera ipfunwe ku munsi w'urubanza ku munsi w'urubanza amagambo yacu azagaragara mu buryo butandukanye n'uko twayafataga igihe twayavugaga nimunyumve ubwoko bw'imana ibyeresha byo ni byinshi tubisomye bwacya bukira ubwo ni ibibazo n'ibigeragezo hari n'ibyaha byihebesha umuntu tese nkanjye imana yambabarira nkanjye imana yandeba nk'umwana wayo yangirira imbabazi ndajya mu mateka amwe nayo tuyarebeho ariko ni ukubereka aho satani ajya ageza umuntu kweza ubwo amushyize mu bwihebe maze umuntu akaba iyo ngiyo we ku buryo amagambo y'ibyiringiro no kumukomeza atajya yabona ndetse yafata na bibiliya akarambura impapuro ahereye mu itangiriro yagera mu byahishuwe akagira ngo imirongo ntiyarasibitse ibimukomeza umutima ibimutera kwiringira ni nabyo akabibura muri iki gitabo cy'itangiriro turasoma ibice 27 n'amateka y'abana ba Isaka babiri barimo Yakobo na Esawu aho na bombi bavutse ari impanga ariko wabanje kuza mbere ari Esawu waje nyuma aba Yakobo ariko Yakobo abarwaho umugisha ashaka kubona nyuriye mu nzira z'uburiganya ibintu byamukuye umutima byari byinshi ubwo buriganya yaje gukora ubwo yabaye inshuti ya nyina Isaka ba inshuti ya nyina Rebeka maze yasaba inshuti ya Isaka akajya muzanira umuhigo ariko kuko byari bizwi neza yuko umwana w'imfura mu mugabane w'umurage agomba kugabana umurage wikubye kabiri kandi ku mfura akaba ari uzabonekaho igisekuru cy'umucunguzi w'isi ari we Yesu Yakobo yashatse yavuzweho ibintu byiza ko ari uzaba umutware nubwo yubahaga Imana kandi agakunda kwikiranukira ariko yagize umujyanama utamuyobora heza witwa nyina maze amutera kunyuranya n'Imana ibi bintu bikomeye cyo tugiye gusa n'abaganiraho maze amuriganya
yatetse ibyo kurya undavuye guhiga amuha ashonje amutegera kunda agurisha ubutware bwe yaragomba kubimuha nkubiha mwene nyina ashonje ngo mugaburire ariko amubwiye ngo mpa kubitukura utetse ndatekereze twagura ubutware bwa uyo munsi nawe ko atabihaga agaciro avuze ati se bumari iki arabutanga abwibisha uburiganya ikintu gikomeye dusoma nuko ubwo se yaramaze kubimpumyi yashatse kuba guhesha Isa kumugisha agiye kumuhesha umugisha guhesha Isa umugisha aramubwira ati genda ushakire umuhigo wundekere uryoshye nanjye guhesha umugisha nyina yabimenye rero aca bugere bwa nyuma yosha umwana we umwana arabyemera umwana witwa Yakobo nuko amwambika urubwe ntama amwateka ibyo kurya biryoshye kwaraza byose akunda aragenda ajya kwiba na wa murage wa Esau ako kanya akimara kumuhesha nibwo Esau yinjiraga undamaze kumenya ko icyaha yagikoze yarazi ko kiri bukirikira hari urupfu yarahunze amaze guhunga agenda umunsi wose ibitabira tubwira ngo aboraho acumbika agiye ahunze igitabo bita intekerezo imico n'ubumuntu turasoma aya magambo ari ku rupapuro rwa 468 niyo turi bugerageze kuvuga ibirebana no kwiyumvisha ibyaha harimo aya magambo akurikira katuje kuri 669 haravuze ngo ubwo Yakobo yari amaze guhenda Esawu ubwenge agahunga viwabo yumvaga icyacye cyamutsikamiye cyamugushije hasi ari igishibwa ari igicibwa atagira shinge na rugero yatanye n'ibintu byose bikundisha umuntu kubaho murewe ubu buzima yanyeze umugisha arahunga noneho agi ahyungishije ubuzima bwe ariko urupfu si rwo rwamuteye ubwoba ahubwo ikintu gikomeye dusomye ngo yumvaga icyacye cyamutsikamiye cyamugushije hasi ari igicibwa atagira shinge na rugero yatanye n'ibintu byose bikundisha umuntu kubaho ariko kurutaho icyamuhagaritse umutima nuko yatinye yuko icyo cyaha yakoze cyamutandukanya n'Imana kikamuvutsa ijuru 469 ubu ntiyaragitekereza ibintu uwo mutima wihebye abantu benshi bajya bawugira iyo bamaze gucumura cyangwa gukora icyaha muri ubwo buryo Yakobo yamenyeshejwe iby'umutima we wifuza agaragarizwa neza uburyo umuntu nka we w'umunyabyaha yabasha kongera kuzura n'Imana rwa rwego rw'amayoberane Yakobo yabonye mu nzozi rwashushanyaga Yesu ari we muhuza wenyine w'Imana n'abantu aho namwe ni mu murebe urupfu ntirwamuteraga ubwoba icyari kimuteye ubwoba ni ugutandukana n'Imana burundu kubw'icyaha yakoze ni benshi bihebye bahangayitse bafite ibibazo babona ko Imana idashobora kubababarira abo nabo bari mu rwobo rw'ubwihebe noneho ibyiringiro muri bo ni bike ngaho tujye 68 natekereje igihe kirekire ko benshi mu barwayi bajyanwa mu bigo by'abafite uburwayi bwo mu mutwe bajyanweyo bitewe no kugira imibereho nk'iyanjye n'abantu bagiye barwara ariko ngo bajyanwa mu bigo by'abafite uburwayi bwo mu mutwe ni benshi bimeze bite rero imitima nama yabo yishwe urubozo no guhora yicira w'iteka ry'icyaha kandi kwizera kwabo kudandabirana ntikwashoboraga kwishyuza imbabazi zasezeranywe n'Imana mbese bana b'Imana mwe munteze amatwi kubona ucirwa w'iteka umutima ukakuburagiza ukabura ibiguhumuriza kugeza ubwo mu mutima haza mu ihungabana ukajyanwa
muba mu bitaro birwaje abarwayi bahehe bo mu mutwe bitewe no kubona wicire uhiteka ntambabazi z'Imana uteze singanje Imana yambabarira kanje ndi mu bantu bashorogirwa n'Imana imbabazi abatinda hebe nako kageni ni benshi kadukomeze kumve nuko bahoraga batega amatwi by'imigenzo y'ikuzimu kugeza ubwo amaraso yakonjeye mu mitsi yabo kandi ibyo bigate ibyo bategeraga amatwi byaraturaga mu bwenge bwabo mu nyuguti zashobora gushibangana kindi gikomeye uko kwiheba kugatuma amaraso akonjera mu mitsi ibyo bumve bakira witeka bikihataratura muri bo mu buryo bidashobora gusibangana abo nabo barihebye baguwe nabi mwumve baba basinziriye cyangwa bari maso bahoraga baburagizwa nayo mapisha teye ubwoba maze ibyo batekereza bigasoza babishimbuje ukuri nta kindi babona gusibye ibirimo iby'umuriro ukongora w'ikuzimu kandi nta kindi bumvaga keretse amajwi yo gucirwa witeka ubwenge bwasimbuwe n'inzozi zinzaduka zitera gushikagurika abigisha inyigisho y'umuriro utazima nabo byaba byiza batekereje ku rufatira imyizerere y'ubugome ishingiyeho maze bagera mu materaniro abo kubahumuriza bakababura maze umwigisha agahagarara aho kwerekana ntama y'Imana ikoraho ibyaha by'abari mu isi akavuga gucirwa witeka umuriro w'ikuzimu uzarya abanzi biki b'Imana nuko ibyo bikaburagiza imitima ubwo ibitabara tubwira ngo ni inyigisho z'ubugome kuko ijambo ry'Imana ritubwira byinshi ku bantu baguye mu ntege nke ku bafite uburwayi bwo mu ntekerezo abihebye ijambo ry'Imana ritubwira byinshi by'uko amasezerano y'Imana kungahaye ariko nanone Imana ikorana n'umuntu iyo twizeye amasezerano yayo murabona ukuntu n'icyaha gitsikamiye intekerezo za benshi ku buryo uburwayi buza ku buryo abantu bajyanwa mu bitaro bakajyanwa mu mavuriro atandukanye nta kindi giteye amaraso gukonja ahubwo ari uguterwa impagarara no gucirwa witeka no kubona Imana idashobora kubemera ni benshi reka twinjire rero mu kubaka ku masezerano y'Imana yewe uwihebye yewe wumva waciriwe witeka mu gitabo cya Zaburi 52 ngaho reka dusome aya magambo ni Zaburi 52 8 harimo amagambo akurikira ariko njyeweho meze nk'erayo mbisi yo mu rugo rw'Imana niringira imbabazi z'Imana iteka ryose nzagushima iteka ryose kuko ari wowe wabikoze nzategereza izina ryawe imbere y'abakunzi bawe kuko ari ryiza uyu mugaragu w'Imana Dawidi yavuze ibintu yabanje kuvuga byinshi reka wenda vere ku murongo wa 7 dore uyu ni utaragiraga Imana igihome kimukingira ubwo yiringiraga ubutunzi bwe bwinshi akikomereza gukora ibyaha ariko njyeweho meze nk'erayo mbisi mu rugo rw'Imana niringira imbabazi z'Imana iteka ryose nzagushima iteka kuko ari wowe wabikoze nzategereza izina ryawe imbere y'abakunzi bawe kuko ari ryiza uyu mugaragu w'Imana Dawidi avuze amagambo menshi y'inkomezi aravuga ati njyewe rero meze nk'erayo mbisi ntabwo ari erayo yumye ntabwo ari idafite urwishingikirizo uyu yavuze byinshi njyewe niringira imbabazi z'Imana iteka ryose muri Zaburi 32 ku munyabyaha wihana ni umurongo wa 4 aya magambo naje kuyasoma numva ari meza reka dusome uwa 5 nakwemereye ibyaha byanjye
sinatwikiriye gukiranirwa kwanje naravuze nti ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Bimaze kwiturira kwaturira Imana kwemera ibyaha byawe ukabiyaturira ukurwaho urubanza. Isezerano ryayo riri muri Yesaya 43. Isezerano ry'Imana riri muri Yesaya 43. Reka dusome kuri uyu murongo wa 25. Ubwanjye ninjye uhanagura ibicumuro byawe, nkakubabarira ku bwanjye, kandi ibyaha byawe sinzabyibuka ukundi. Irabyivugiye ubwanjye ninjye uhanagura ibicumuro, ubabarira ibicumuro byawe, nkabihanagura, nkakubabarira ku bwanjye, ibyaha byawe sinzabyibuka ukundi. Iyo umaze kwatura, iyo umaze kwihana, mu by'ukuri izera imbabazi z'Imana. Ibyongorero by'umwanzi turabisoma. Icyo umwana w'Imana asabwa kwishingikirizaho: intekerezo, imico n'ubumuntu. Urupapuro rwa 108 hari amagambo atera ihumure ku munyabyaha wihana. Mwumve uko asabwa gusubiza Satani cyangwa rya jwi ryongorera. Urupapuro rwa 308. Ntidutegetswe kuvuga intege zacu n'ibidutera gucika intege. Ntabwo tubitegetswe. Tukaganira intege zawe, ibigutera gucika intege ntukabiganire. Buri wese navuga ati, nterwa agahinda no kuba naraguye mu bishuko n'ubukene bw'amasengesho yanjye ndetse n'intege zo kwizera kwanjye. Nta rwitwazo mfite rw'uko imibereho yanjye y'ibyobokamana yasigingiye. Ariko nahagizwe no gutungana ku mico ya Yesu. Naracumuye ariko nkunda Yesu. Naguye inshuro nyinshi ariko nasingiriye ikiganza cye kugira ngo nkize. Namwaturiye ibyaha byanjye byose, natuye mfite isoni no kwicuza ko namusuzuguje. Nahanze amaso umusaraba maze ndavuga nti, bitewe n'ibyo byose yababajwe ku bwanjye, Umwuka Wera yanyeretse kuba indashima kwanjye n'ibyaha byanjye byakojeje Kristo isoni. Utaregeze amenye icyaha, yababariye icyaha cyanjye, ampamagarira kugira imibereho mu rwego rwo hejuru kandi itunganye kurushaho, kandi ndasingira ibiri imbere. Uyu ni umwana w'Imana ukomezwa n'amasezerano. Imaze kumwaturira, izere ko akubabariye. Ni 808. Aha ngaha rero aravuze ati, rero namwaturiye ibyaha byanjye byose, natuye mfite isoni no kwicuza ko namusuzuguje. Nahanze amaso umusaraba maze ndavuga nti, bitewe n'ibyo byose yababajwe ku bwanjye. Uyu ni njye watumye ababazwa. Amasezerano aramukomeza mu ngorane, mu bibazo. Reka ngire icyo nsoma mu gitabo cy'Ibihamya umuzingo wa 2. Dore uko abana b'Imana basabwa kwiringira Imana yabo. Ibyanditswe byera bitubwira byinshi, haba mu burwayi, haba mu bukene, haba mu bigeragezo, haba mu ngorane z'uburyo ubwo ari bwo bwose. Dufite Yesu Umukiza wababaranywe natwe, ubabarananwa natwe, wagaragajwe uburyo bwose ntigera akora icyaha, kandi abagiye bihangana mu bigeragezo nibo bagiye bitwa abanyamahirwe. Uko kwiringira Imana, reka kudutere gusomera amagambo ari muri Zaburi 103, umurongo wa 13. Nk'uko se w'abana bagirira ibambe, niko Uwiteka rigirira abamwubaha. Uko umubyeyi uretse abanone babaye bo mu mperuka imaze kujyana kure, burya nta mubyeyi wanga umwana we. Nk'uko se w'abana abagirira ibambe, niko Uwiteka rigirira abamwubaha. Ihamye umuzingo wa 2, urupapuro rw'ijana na 26, harimo amagambo akurikira. 26, harimo amagambo dusoma: mbega amahirwe akomeye kuba umuhungu n'umukobwa w'Ishobora byose, umuragwa w'Imana nuraganwa na Kristo. Aya ni amahirwe kubitwa abana b'Imana. Ntitukaganye kandi ntitugatake, kuko muri ubuzima ntabwo dushobora kubaho
tudahuye n'ibicantege n'imibabara hari itegeko ntitukaganye kandi ntitugatake kuko muri ubu buzima ntabwo dushobora kubaho tudahuye n'ibicantege n'umubabaro noneho mu nzira tunyuramo ibirushya birahari amagambo akurikira aravuga ati niba mu bwenge buheranije bw'Imana twarahamagariwe kwihanganira ibigeragezo twemera umusaraba kandi tunywere ku gikombe gishaririye bitwibutsa ko ikiganza cya data ari cyo kikidushyize ku munwa tumwiringire mu gihe cy'umwijima kimwe no mu gihe cy'umucyo bana b'Imana aya ni amagambo akomeye niba mu bwenge buheranije n'ima bw'Imana uhamagarirwa kunyura mu burwayi ntabwo uri buganye ngo uburwayi buguruke ntiwabucuma na santimetero none se gutinda aho ngaho ubu bitewe n'iki none se niba mu by'ukuri warenganijwe Imana ko bitayitunguye kuki utavuga ngo mbe nikunshakaho muri iki gihe cya none hepfo niba twarahamagawe kwihanganira ibigeragezo twemera umusaraba kandi tunywere ku gikombe gishaririye bitwibutsa kwiganza cya data ari cyo kikidushyize ku munwa tumwiringire mu gihe cy'umwijima kimwe no mu gihe cy'umucyo ese ntidushobora kwizera kwizaduha ibintu byose byiza ndetse no mu gicuku cy'umubabaro twashobora dute kwibuza kuzamura ku Mana guhimbaza kwacu no gushima niba twibuka urukundo tugaragarizwa n'umusaraba w'i Karuvari iki ni ikibazo burya rero ntabwo dusa iteko ry'Imana ntimukagenze mute tukaganye ntitugatake muranyumva neza kandi bitakisha bigenjeje bite impamvu nuko ntabwo dushobora kubaho tudahuye n'ibicantege n'umuntu nutakase biravaho dore umwanzuro umwana w'Imana asabwa gukora gufata kuko hari amasezerano y'Imana hari ibyo tunyuramo bya buri munsi Imana mu mbabazi zayo mu rukundo ikunda abo yaremye ije yemera ko duhura n'ibiduca n'ibitubabaje kugira ngo iyi si turusheho kuyimenya twisunga umunyambaraga wacu ari we Mana noneho mu kuyisunga ubu dukomere ku munsi mubi twambukiranye igikombe cy'ibibazo n'ingorane ariko tuzi neza yuko ubutabazi bw'Imana iteka ryose buhora bugufi bw'abayiyambaza muri Zaburi 46 umurongo ubwo ni 22 yangira ngo nsome ibirebana n'amasezerano yandi ariko nukwiringira amasezerano y'Imana menya ko mu nzira unyuramo imibabaro n'ibicantege byo bigenjeje bite birahari dusabwa kubyambukiranya twisunga Imana haranditse ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka naho imisozi yakurwa hayo ikajya muhengeri naho amazi yaho yahorera kibirinduriza naho imisozi yatigiswa no kwihindurizwa kwayo ana magambo Imana niyo buhungiro bwacu nigeze soma amagambo amwe mu gitabo ngo ni ryari wavuga ko hisha umuntu utari mu gihuru kandi uri kumwe nawe araguhiga umuri imbere kandi noho ngo Imana n'ubuhungiro nta gihuru gushyizemo uri imbere ye kandi araguhiga ukamenya ko wihishe iyo amagambo ngo uba mu bwihisho bwisumba byose Zaburi 91 azahishwa mu gicucu cy'ishobora byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose kuba muri icyo gicucu cy'ishobora byose kibanza usabwa kumenya ngo mu by'ukuri ya magambo ngo abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kugenza gute nk'uko imisozi igose Yerusalemu ni ku Uwiteka agose abantu be ni benshi bahuye n'ibigeragezo bahura n'urupfu rubari imbere kandi bumva batinyutse baratinyuka imureba abasore imbere y'itanura ryacanywe ryakongejwe maze bakabwira ati Nebukadineza
Imana yacu dukorera ibasha kudukiza. Iritanura ry'umuriro ugenjute ugurumana kandi naho itadukiza. Besara ubwo bagumuriro bare bafite titubasha. Abizera biringira amasezerano basobanikira no gukomera ku Imana kandi ntambara banyuramo ari abiringira Imana batanyuranya n'ibyo ishaka haba hari iki ishaka kubigisha ntabwo yatuma ikiba kigendere no gukongora inkamba ariko ntibagira icyo baba nimurebe Danieli mu rwobo rw'intare yarasenze yumva kitamuteye ubwoba ari intare nko kunyuranya n'Imana no bamujyana asa naho ari mu bindi iby'intare ntabitekereze ariko agezeyo ntahabuka ntahungabana ajyayo nimurebe ubwoba n'impagarara zifitwe n'abanone ariko abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika ibitunyeganyeza byo biba bihari ariko abana b'Imana baba bafite ikibakomeza reka dusome aya magambo 500 n'umwanzuro wafashwe n'umuja w'Imana page 508 haranditse ngo dekereza imico n'ubumuntu sinzigera niheba sinzagenza nte kenshi nabaga ndi mu kayibi ntazi ibyo ngomba gukora ariko sinihebaga nafashe umwanzuro wo kwinjiza mu buzima bwanjye imirashi myinshi y'izuba uko bishoboka kose bezeze si meza umutima wanjye ufite impamvu nyinshi ziwutera kubabara ariko nihatira kutavuga amagambo ari mu rucandege kuko umuntu unyumva nawe ashobora kugira umutima wabaye kandi nta kindi byakora usibyo kongera agahinda ke none se murabona uyu mubyizi wo wagahinda n'intege nke yabizanye iki ntacyo hepfo haranditse ngo tugomba kumenya tudashidikanya ko umukiza hari kandi ko ari ufite ingashya ko azatuyobora mu mutekano ugeza tugeza ku nkombe nasubiramo tugomba kumenya tudashidikanya ko umukiza hari kandi ko ari we ufite ingasha ko azatuyobora mu mutekano kugeza tugeze ku nkombe tugomba kumenya ko tutashobora kwikiza kandi ko tutashobora gukiza umutima nubwo yaba umwe mu mbaraga zacu bwite ntidufite ubushobozi bwo guha agakiza abari kuzimira Yesu umucunguzi niwe mukiza twe turi ibikoresho bye munyumve neza turi biki kandi twishingikiriza ku Mana buri kanya kose tugomba kwerereza imbere imbaraga ze nizacu se tugomba kwerereza imbaraga ze imbere y'ubwoko bwe yatoranije n'imbere y'isi kubwa akize gakomeye yaduhaye binyuriye mu gitambo cye kihongerero no kubwa amaraso ye hepfo iyaba narishimiraga guhanga amaso yanjye ku gicu kijimye ari cyo ngorane nibirushya byinshi bo mu kazi kanje sinari kubonaga he ko gukora ibindi bintu iyo nza guhanga amaso ingorane nibirushya biba mu kazi kanje yewe sinari kubona kanya gukora ibindi bintu hepfo ariko nzi yuko hejuru y'ibicu hari umucyo n'ubwiza binyuriye mu kwizera njya mpinguranya umwijima nkagera mu bwiza rimwe na rimwe sabwa kunyura mu birushya binsaba umutungo ariko amafaranga kuri njye ntakwiriye kuntera amaganya aganyishije abanganiki Imana yita ku mishinga yanjye nkora ibyo nshoboye byose kandi Imana nibona ko ari ingenzi ko mbona amafaranga izayamba nuganya itarabona ko ari ingenzi kuyabona azaza tibibaho negereje gusoza uyu yavuze byinshi page 699 cya gitabo n'ubundi harimo amagambo akurikira igihe Satani umvere neza igihe Satani yajugunyaga igisho cye cya kidayimoni kugira ngo ansibire amayira sinagihangaga amaso cyangwa ngo nkiganire kandi nirindaga guhesha umubicyubahiro nganira ibimwerekeye iby'imbaraga ze ndetse n'ibyo bihe bigoranye nacagamo niciraga kayira mu mwijima kandi kubwo kwizera
nasingiraga Yesu Kristo. Uyu nguyu Satani aje ashaka kudusibira amahira. Atubuza guhanga amaso Imana. Akazana igico cy'umwijima. Ni bihombo no gupfusha no kwangwa no kwicirwa maze intekerezo zikibwa zakwibwa zikerekera habi imbaraga yiringira Imana no kuyisunga igacagaguruka vute rero njewe Imana yanguye nabi muri buka Yeremia avuga ati avuga mu munsi yavutseho nawe uyigeza wuvuma ariko yavate ariko witeka ninga bingingira zankiza amasezerano y'Imana ni ijambo ryayo muri kugyumva neza mwumva ikintu ngiye gusoma Magana 698 tudafite kwizera tuba twinjiye mu ntambara twamaze gutsindwamo iyo nta kwizera ufite uba winjiye mu ntambara umaze kugeza gute kuyitsindwa hepfo dufite umukiza usobanukiwe bitubaho byose mu buzima si byiza na mahirwe asobanukiwe ibicantege duhura nabyo kandi azi neza n'ubufasha dukeneye dushaka kumwizera ukwizera gukorera mu rukundo kandi kweza umutima kwizera gukomezwa n'intambara tunyuramo turwanya gushidikanya imico myiza igakomezwa no kurwanya ibishuko noneho nta wakwizera atanyuze hehe mu ntambara bikujumva neza ndikurangiza nta gushidikanya cyangwa kutizera kugomba kwigarurira intekerezo zacu nta gusobanukirwa gukomera kw'Imana kugomba kujijisha ukwizera kwacu Imana idufashe kwicisha bugufi mu bugwaneza no kuyoroshya Kristo yambuye ikanzu ya cyami n'ikamba rye kugira ngo yifatanye n'inyoko muntu kandi agaragaze ko abantu bashobora kuba intungane yambaye imyambaro y'imbabazi agira imibereho itunganye ari muri isi yacu kugira ngo aduhe igihamya cy'urukundo dukunda yakoze ibishoboka kugira ngo buri wese amwizere ntacyo takoze yavuye ku ntebe y'icyubahiro mu ijoro cyo kugira ngo yambare kamere muntu imibereho n'icyitegerezo cy'uko yacu ishobora kuba yahindutse umunyamibero n'umuntu wamenyereye intimba kugira ngo hatabaho gusobanukirwa kugukomera kw'Imana kwakurwaho uburyo twizera urukundo rw'Imana umutima w'umuntu n'umwe niwegurirwa Yesu uzahinduka inanga yera yumvikanisha indirimbo zitunganye burya nitwisunga Imana nitugendera mu nzira zayo ibicantege bizayoyoka nubwo bizahoraho ariko ntibizatugiraho ubushobozi reka tumwisunge tugendere mu nzira ze urugamba duhamagariwe kunyuramo twisunge uwarunesheje amasezerano ye atubere inkomezi niyerekanwa twese tuzamusanganire turabaneshi Satani ataraduhindiye umuhigo w'amenyo ye mu izina rya Yesu akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose uwe muri mitima yari yarabye bugakize imibiri ya munze n'indwara akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose nivugururiye rigeze mu mitima nigida byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahindukamisha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi